Neza, uyu munsi ni umunsi ukomeye ku babyeyi no ku banyeshuri, ku bana babo. Bamaze imyaka myinshi biga, bakora kugira ngo bazatsinde ibizamini bya leta. Byasohotse rero, tugiye kureba uburyo bushyashya bwashyizweho bwo kureba amanota y'ibizamini bya leta. NESA yashyizeho inzira nshyashya yo kunyuraho kugira ngo umuntu abone amanota ye. Iroroshye, irihuta, nabonye nta n'umubyigano ifite. Ufungura Chrome cyangwa Mozilla, ni ukuvuga application ukoresha ujya kuri internet. Aho bandika inzira urandikamo rnne.sdms.gov.rw, hanyuma ukande kuri Enter nimba ari laptop ukoresha, cyangwa no kuri smartphone birakunda. Uru rubuga rwo kureberaho amanota ruri mu ndimi eshatu: ruri mu Cyongereza, Ikinyarwanda n'Igifaransa. Ni wowe urahitamo ururimi rukorohera bitewe n'urwo wumva kurusha urundi. Twebwe turahitamo, turakoresha Ikinyarwanda kuko ari rwo rurimi twese twumva. Urabona ko ni rugufiya, nta bintu byinshi biriho. Uraza ugakanda kuri "Reba amanota", hahita hafunguka iyi paje. Kuri iyi paje rero murabona hano hari fomu, ibisubizo by'ikizamini cya leta. Uraza ugashyiraho kode wakoreyeho ikizamini, hanyuma ugakanda kuri "Reba amanota". Amanota aza yirukanka, ntabwo atinda na gatoya rwose. Haba hari izina ryawe ry'umunyeshuri, amanota yagize n'amanota yagiye agira kuri buri somo n'ikigo yoherejweho, nk'uko mukibona hano. Rero ni na ngombwa kubika amakuru y'amanota yawe, ndetse ukaba wayashyira nko kuri email, kuri laptop, kuko uba uzayabazwa ahantu henshi. Ushobora kuyabazwa igihe cyo gutangira ishuri, ushobora kuyabazwa uramutse ushatse guhindura ikigo, abazwa ahantu henshi. Kandi no kuyabika ni amateka meza y'umwana azanareba no mu zabukuru. Kugira ngo uyabike, uraza hano ukande "Kuramo icyemezo". Iki cyemezo ni inyandiko mpamo igaragaza neza uwo uri we, aho wigaga n'aho bakohereje n'amanota wagize. Ni n'inyandiko mpamo kuko ifite iyi kode y'ubudahangarwa, iyo bita QR code, ituma amakuru utayahimba, utayahindura. Tuvuge uru rupapuro, ushobora kuvuga uti: "Reka nandikisheho amanota atari ayanjye." Uwaza agasikaninga iyi QR code yahita asanga bidahuye, original idahuye n'icyo gipapuro gihimbano. Rero ntimuzibeshye ngo mubigerageze. Ikindi nakunze kuri ubu buryo bushyashya ni uko batagusaba ngo ubanze ushyiremo ese ni primaire, ese ni iki, ese ni iki. Upfa kuba ufite kode yawe, ihita ibyerekana byose. Birirukanka, nta mubyigano na mukeya uhari. Ngaho rero murakoze kuba mwakurikiye. Nizere ko abana banyu batsinze, n'abatsinzwe mubahe courage, mushake umuti w'icyatumye batsindwa, ubutaha bazatsinde. Ngaho rero murabeho, bye bye.